Umve. I know leaders when I see. Iyo mbonye umuyobozi, ubundi ngenda mumenya, ndamwibwira. I also know Nanone idiots when I see them. n'ikigoryi iyo nyibonye nabwo ndakimenya, ndakibwira. You can imagine Ngira ngo ubwo ngubwo nawe ushobora kwibaza the ibyo byombi noneho iyo byahuye, both of them, the disaster it is. ibibazo bishobora guteza n'uburyo ari amabara. A leader Ibaza umuyobozi and an idiot, n'ikigoryi, it's a disaster. ni bibi cyane pe. Absolute disaster. And worse, Noneho bikajya kuba bibi cyane, dangerous. Hold the power bikaba bibi cyane iyo ba bantu bafite imbaraga, bafite ubuyobozi mu biganza byabo, money bahisemo kwemera gushukwa, and play bakabakina, bakababeshyabeshya some interest. kubwo nabo inyungu nkeya bari buze kubonamo, cyangwa se kubw'inyungu zabo babona bari buze kubona. Ye, mwansobanurira iby'impamvu FDLR iri muri Kongo kandi ishyigikiwe cyangwa se inafashwa na leta ya Kongo? Of Congo. They have brought in Burundi. Noneho bazanye n'abasirikare b'Abarundi, kandi bose ugasanga ingengabitekerezo bari kugenderaho bafite ni ya yindi. Supposedly to fight Tutsi ethnicity. They Ari byo bya bindi usanga bavuga, ingengabitekerezo bazanye mu mutwe ngo ni ukurwanya iyo M23. has never twice been elected. Uwo muntu uri guteza ibibazo byose, inshuro ebyiri zombi ntabwo yigeze atorwa. Ngo ni perezida wa Kongo Tshisekedi nyine. Kandi noneho muranabizi, mwebwe mwirirwa muza kutubwira ngo demokarasi, byose ntimubyitayeho, kandi mubizi ko Tshisekedi atigeze atorwa kuri zino manda ebyiri ayoboye. It's just what Ahubwo mwebwe that you don't talk about it publicly. namwe ubwanyu murabivuga, ariko ntimwabivuga ku karubanda. Talking about Ariko njye ndabivuga ku karubanda, ku mugaragaro. The difference. Niho dutandukaniye njye namwe. N'inshuro ya kabiri Tshisekedi ntabwo yigeze atorwa. Ubwo nyine namwe muhita mukurura mu mutwe wanyu, mugahita mubyibuka amatora aheruka muri Kongo uko byagenze byose, namwe murabizi, muhita mubikurura. Bivuze ngo njye ndamutse mumbije mu gihe kitari icya nyacyo, ngahumbya gato, It's life and death. ni ikibazo cyerekeranye no gupfa n'ubuzima. Same old idiots you dealt with. Ntago mukiri kudealinga na bya bigoryi mwadealingaga nabyo imyaka 50 ishize kera, ntabwo ari byo ubu muri kudealinga, ngo twe turi ibyo bigoryi. Not at Nta all. nubwo noneho Anywhere near. turi hafi y'ubwo bugoryi bwabo, hafi aho ngaho, nta nubwo twenda kumera nk'abo ngabo. Reka ngire ikintu mbabwira: aho ngaho twarahabaye, Price ndetse twishyuye igiciro kinini cyane ever in our lives. mu buzima bwacu, Genocide. aricyo jenoside yabaye. Go back to paying that similar price. Dushobora kubabazwa, bishobora kugenda gute, ariko ntabwo bishoboka ko twakongera gusubira muri bya bihe, cyangwa ngo ibyatubayeho byongere bitubeho. We paid 30 years ago. Ntabwo twakongera kwishyura cya giciro twishyuye imyaka 30 ishize, ubwo nyine habaga jenoside mu Rwanda. No matter how powerful anybody Uko uwaba ari abiri inyuma cyangwa se uko waba ukomeye kose, ntabwo twakongera kwishyura icyo giciro. Map. Ahari wenda igisubizo ubwo gishobora kuzabashobora kugira ubivuga ati: "Wenda reka ahubwo igisubizo gihe ari u Rwanda turusibe ku ikarita y'isi." Will not Ariko ntabwo tuzigera duhinduka. Twebwe mukumva ko turi abantu bafite umwanya wo kuba turi kujya, ahubwo noneho ngo kujya gufata agace k'abandi hirya no hino, ibyo bintu mukabyumvisha abantu bakanabyizera. Okay, ibyo bintu reka tuvuge wenda barabikubwiye, urabyizeye. Way of denying Rwanda this. Kuki noneho u Rwanda mudakora uko mushoboye kugira ngo rubure noneho icyo rwitwaza ruvuga? Nimba rwo ruvuga ngo hari abari kubangamira umutekano wacu, hari FDLR ifite intwaro hariya, bakanya kari kose bashobora guteza ibibazo umutekano w'u Rwanda, kuki mutadukiza urwo rwitwazo ngo ntituzongere kurwitwaza tuvuga ngo hariyo FDLR, nimba mwumva ko nyine ari urwitwazo? From there, Abo bantu mukahabakura, pass. kuko n'ubundi ibyo ngibyo gukura iyo FDLR hariya byari biri mu nshingano imyaka 30 ishize zajyanye ingabo z'Umuryango w'Abibumbye cyangwa se abarinda amahoro muri Kongo gukora, ariko ntibabikoze. Byagenze bite?